Trezor. Karama. Nise kurakaye. Ishima ariko. Ngo umuntu yakwishima gute koko numva noneho mu nda hari kundya bya hatari. Cyane cyane. Nkumva n'amazi se. Ntabwo twari duheruka twicara gutya nk'abavandimwe tugiye kuganira sibyo se? Ntabwo nsoke shamira nerwa neza. Komera. Uko kwititiza n'ibyogo biri butuma ukomeza kuremba. Ese njye aba ari njye koko. Ntabwo ari wowe ariko byibuze ushyiramo akabaraga ushobora kumererwa neza. Trezor. Ese bro, ko mbona biri gukomera cyane ahubwo n'amazi asari Aya nta kibazo. Humura. Trezor. Ndi mukuru wawe. Kandi ndagukunda. Ngaho basi nimumbwira ibyo mushaka kumbwira nsubire mu nzu ndumva rwose mbeho inyinshi. Twakubaye hafi. Aricyo dushinja? Nta kibazo rwose. Mu bushobozi ababyeyi badusigiye twakurwanyaho bishoboka sibyo? Musaza we ubona kubimubwira twaba turetse. Wiki mwamisha. Tuza ariko tuza. Mbese Trezor. ni igiki mwamwaramisha? Njyewe sinzi uko uri buze kubifata ariko ni ngombwa. Ariko komera nyine. Turi kumwe nawe. Turi umuryango wawe kandi tukuri hafi. Uranyumva? Urabizi ko urwaye ibihaha? Ntubizi? Ndabizi. Nubwo twakomeje kugenda tukubwira ngo urwaye ibihaha na muganga akakubwira ibihaha, ariko nyine ntabwo wasobanukiwe indwara urwaye ku bihaha ngo ni iyihe, sibyo? Utangiye kuntera ubwoba. Ikigaragara cyo ubushobozi bwacu aho bugeze urahabona, sibyo? Turabona ntabwo tugifite ubushobozi bwo kuba twakuvuza kuko muri make indwara urwaye ku bihaha nta yindi. Sorry bro. Trezor. Urwaye kanseri ku gihe. Mura bro, mura. Trezor. Ntabwo ndasoza. Bro, mura ariko. Tuza. Basi nyubaha nka mukuru wawe. Ntabwo ndarangiza. Kanseri yawe yamaze gufata no ku gace gato k'umutima. Kandi ntabwo dufite ubushobozi bwo kwishyura ngo turebe ko hari icyo bakugabanyiriza kuri ubwo burwayi basi. Muganga yatubwiye ko nta gikozwe uyu mwaka utarangira utarava mu mubiri. Uratinya kumubwiza ukuri se n'ubundi ngo bizagende. Trezor. Tugiye gushaka ubushobozi ko dushoboye kuko batubwiye ko
tugomba kubikora byihuta tukareba ko wajya kwivuza mu Buhinde kuko ubushobozi bw'abaganga bo mu Rwanda bwaraniranye. Icyo dusigaje ni ukwiyambaza abavandimwe n'inshuti tukareba ko amafaranga yaboneka ukavurwa, ariko nyine nibitanashoboka muganga yatubwiye ko bidakunze nyine tutabonye ubwo bushobozi, urumva kanseri ko yamaze gufata ku mutima, ntabwo uyu mwaka wawumara. Mukuru wawe ndagukunda kandi nanjye ntabwo nifuza kukubura. Trezor, mu gihe usigaje tuzagomba kukuba hafi, kandi nitugira amahirwe tukabona n'ubwo bushobozi ukajya kwivuza, haracyari icyizere cy'ubuzima. reka mbisabira akantu kamwe. Yego. Basi ko n'ubundi ndi gushya, nkumva umutima wanjye ndi gushya no mu nda rwose nkumva byanze, nkambabariye mukanyiyicira ko n'ubundi numva nzapfa vuba, bose mukanyica nanjye. Wihita utakaza icyizere, n'abaganga ni abantu, hari igihe wenda ibyo yatubwiye Imana nayo yakora ibyayo. Basi Karase, ndakwinginze basi nimunyice. humura, tuzagukomeza kukuba hafi. Munyice rwose n'ubundi ngenda umva ntacyo maze kuri iyi si. Bizagenda neza, sibyo? Okay, ready? Action. Erega ntabwo bivuga. Kanseri yawe ntabwo ibyo twabikora, kandi humura rwose bizagenda neza. Tugira amahirwe ubwo bushobozi bukaboneka tuzajya kukuvuza, kandi nibitanakunda tugomba kwiyakira kuko urabibona ko ntacyo tutakoze. Uretse Imana yonyine no kuba twakwiyambaza abavandimwe. Kuri maze muzana Witangira kwiheba kano kanya, nta mpamvu. basi Reka tube tugusubije mu cyumba. Yes, tubahaye ikaze rero abakurikiye Legacy, ndi kumwe na wa musore mwabonaga ari kurira. Boss, witwa nde? nitwa Mpoza Jean Trezor. Ya Trezor rero twabonye ukina urira, ubundi iriya yari filme, ni ibintu bya nyabyo, ni ibiki? Actually ni practice bisanzwe nkuko muri kutureba hanga turi abantu benshi, turahahurira kugira ngo dukore practice, zari practice ziriya nk'ibisanzwe. Hanyuma uri ari amarira ava he? N'amazi bagusize byagenze gute? Oya, abantu bamenyereye ibintu bya acting bavuga ko nyine ugomba kujya muri mood y'ikintu. Rero nge nagiye muri mood y'umukarakta bampaye, nikura mu izina rya Trezor njya muri wa mukarakta bampaye kugira ngo mbikine neza. Niho rero amarira yahise ava nyine. Uri ari amarira wayishatsemo akuvamo? Exactement. Ya, hanyuma ibintu nk'ibyo bigenda gute? Iyo tubona muri filime umuntu ababaye akarira, biba ari bigenda gute kugira ese umuntu wese yabasha kurira kuri stage? Buri wese byashoboka,
ariko biterwa n'uburyo atwaramo amarangamutima ye, biterwa n'uburyo wumvishe sene nyine ukayigira iyawe, warangiza ayo marangamutima ukayakina nk'uko yanditse koko muri story. Ariko nanone iyo hari umudirector muzima nawe abigufashamo, ngira ngo murabizi nk'abantu bamenyereye ibintu bya kamera n'iki, hari utuntu bagenda beditinga ku ruhande tukavamo, niyo wabikoze nabi rero utwo tuntu badukuramo agafata yayindi wakoze neza. Rero njyewe kubera amaze iminsi nitoza ahangaha, niyo mpamvu nagerageje nkora neza kuri scene ya mbere, ntago bavuga ngo bari gukata ngo bakuremo utuntu dukeya twapfuye. Hanyuma buriya wabyitoje igihe kingana iki? Maze ahangaha igihe kingana n'amezi 6 ndi kwitoza. Hanyuma aba basore nabo nabarebaga bakureba, nabo muritozanya? Ego turitozanya. So ngiye amazina banyita James. Buriya nawe wabasha gukina urira? Biterwa na emotion ndimo nabishobora. Hanyuma uyu musore wundi yitwa nde? Murakoze, nanjye nitwa Jean d'Amour, ndi umwe muri bantu uri kubona hano. Wamaze igihe kingana iki hano? Amezi 2. Umaze amezi 2 witoza, buriya nawe wabasha gukina urira? Ibyo director guhaye tuba twarabyize bihagije, nicyo gituma tuzana buri gihe nk'uko wadusanze cyane rwose. Hari inyuma ndahabona n'abandi, reka nabo mbegere. Benshi ni urubyiruko ariko harimo n'abakuru, ariko reka mbere ko uyu musore nawe nabonye akina ahumuriza uriya wari warwaye kanseri. Boss bite? Sawa. Amazina yawe ninde? Nitwa Ndikuriyo Gratien. Gratien. Hanyuma nabonye ukina uhumuriza uriya musore, biriya bintu muba mwarabyitoje, biba byagenze gute? Turabyitoza nk'uko mubibona ahangaha, n'ubundi twe twaje muri practice, ariko kugira ngo bishore nyine biva no ku buryo umuntu aba akunda ibyo akora. Kumuhumuriza rero biriya byo nta nubwo ari ibintu bikomeye muri acting, biriya n'undi muntu wese yabikora. Ntekereza ko rero byose biva ku buryo umuntu aba akunda ibintu n'uburyo yitanga kugira ngo ibyo bintu abikore. Hanyuma bibafasha iki kuza mugahurira hano mukiga gukina filime? Bibafasha iki mu buzima busanzwe? Bidufasha ibintu byinshi cyane, kuko icya mbere turabikunda, ikindi ahangaha urabona turi benshi, ntabwo twari tuziranye twese, buri wese afite aho yaturutse. Ikintu cya mbere byadufashije rero ni ukubaka umuryango. Aha ntabwo tuhaba nk'inshuti gusa, ahubwo aha tuhaba nka famiye. Nta muntu ushobora kugira ibirori cyangwa ngo agire ikibazo ni twebwe aheraho yitabaza, haba mu birori haba mu kindi kintu runaka, ni twebwe bagomba guheraho kuko twamaze kuba famiye deja. Iki ni ikintu cya mbere kandi kinini byadufashije muri societe, kuko burya ngo abantu iyo bihuje bafatanyije bagera kuri byinshi. Natwe rero icya mbere byadufashe n'icyo ngicyo, ikindi bizadufasha no kugera ku ntego zacu. Mwabonye director wacu we n'umuntu umenyereye ibintu bya sinema, niwe udufasha cyane, hama tugakora ibyo tugomba gukora kandi akadufasha bikagenda neza ku murongo nk'uko aba yabiteguye. Hanyuma hano se ni mu rugo rw'umuntu, ni ahagana he? Aha twitoreza ni mu rugo rw'umuntu mugira neza nyine watwemereye kujya tuza tukitoreza ahangaha. Nawe ukundi bya sinema unabikora, nawe ni umukinnyi w'amafilime. Ubwo ikirenze ibyo mwazabibaza director wacu. Director. Hanyuma wicaranye n'umusista nawe namubonye arimo akureba mukina, wabonye bakinnye gute? Bakinnye neza cyane kabisa. Hanyuma gukina kuriya nawe wabishobora? Cyane, yego nabishobora. Hanyuma kuki wahisemo ibi bintu bya filime? Nuko mbikunda kandi byishimiye. Hanyuma uri umukobwa uri umumama? Ndi umumere fille. Hanyuma ibi bintu se kubikina uri umuntu mukuru, nabonye benshi ni urubyiruko, ariko wenda nawe ushaka umumere fille n'urubyiruko, birakorohera? Ego burya birakorohera kuko biba bikuri mu maraso, wumva bikunze. Hanyuma reka nshaka n'undi muntu umwe mboza hano kugira ngo dusoze. Kashaka ukiri urubyiruko cyane,
mbaze nde kamera aha nitwa Kamikazi. Kamikazi. Hanyuma wowe wagezemo hano ryari muri group? Kanjye ngiye kwamara nk'amezi 2 gutyo. Amezi 2 subwo mu mwiga iki umaze kwiga iki? Ubundi hano habateraniye abantu nyine bakunda ikintu kijyanye na sinema, abantu bikunze nyine. Rero ugeze hano n'ahantu uzamurira impano yawe, bamwe bakwigisha ukuntu wakontorora amarangamutima, ukuntu ugaragaza reaction zawe bitewe na scene uriho. Nyine anga niho ahantu twagukira muri make. Wabasha gukontorora amarangamutima. Scene baguhika kunanira ni nk'iyi. Scene bamikananira cyeka bambwiye kuri ariko nabwo ntago byananira nagerageza ariko ngiye gukinurira nk'uriya musore wabishobora. Yego nabishobora. Sare kamvugisha n'undi wanyuma dusoze wanyuma ninde hanura katuvugisha director cyangwa tubanze tubaze no mukobwa ko witwa Umwari Samira. Witwa Umwari. Hanyuma hano hamaze igihe kingana iki? Hamaze igihe kingana n'amezi 6. Just ibi ni ibintu nkunda cyane kandi nifuza ko byazangeza ahantu kure. Hanyuma ubwo mwitoza mu biruhuko cyangwa mu minsi yo kwiga? Kenshi biba biri byiza twitoza mu biruhuko, haba hari na script runaka wenda dushaka gukoraho, ababoneka biga externe bakaza. Yes, hanyuma ndi kumwe nanone na director. Aba bana bose tuganiriye bambwiye ko ibi bintu babikunda babimazemo n'igihe, ubundi iki gitekerezo cyavuye he, iyo bageze hano bakora iki, dusobanurire kugira ngo n'ababishaka abandi bazaba joining. Okay, murakoze cyane. Mbere na mbere amazina yanjye nitwa Valence Iradukunda. Nkaba ndi umukinnyi wa filime nk'ibisanzwe, nkaba ngerageza no gufasha abandi bantu nshobora kuba ndushaho gatoya kuri acting kugira ngo nabo bagire aho bava naho bagera. Ariko mbere na mbere iki gitekerezo cyagizwe n'umubyeyi wacu Beata Mukakamanzi ari we Mama Nick mwese muzi. Hari abantu benshi bagenaga bamusaba ko yabashyira muri filime ariko akareba ntago uko bose babishaka yabona filime yashyiramo abo bantu bose. Aravuga ikiruta nuko ahubwo nashyiraho ihuriro runaka ry'ahantu bagomba guhurira, nkashaka n'undi muntu byibuza wisumbuyeho gatoya kuri acting ufite icyo yabungura mu bijyanye na acting, noneho akajyaza akabafasha. Ubwo icyo gitekerezo arakigira, turahura turaganira, turangije dufata za contact z'abantu bose bamuvugisha, turabahamagara turabwira ati mujye muza dukore practice. Si practice dukora gusa, dutegura n'amascript tukadushutinga utwo tuntu, twamara kudushutinga bakatweditinga tukajya kuri channel yacu yitwa ngo Hanure TV, niho wasanga ibikorwa dukora buri munsi bya hano. So ndatekereza rero ni ishema kuri twebwe nk'urubyiruko, ndetse nta nubwo ari urubyiruko gusa nk'uko yabonye, wenda hari abandi bataje b'ababyeyi bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye zo mu buzima busanzwe, ariko harimo abana batoya, harimo urubyiruko rusanzwe, harimo n'abantu bakuru bafite ingo, bafite abagore, bafite abagabo. Ni muri ubwo buryo bimeze. Hanyuma subwo kwinjiramo muri group bisabe ki, birishyurwa, bigenda gute? So kwinjiramo hano ni ubushake bwa buri muntu wese kumva ko afite iyo envie yo kuba akunda sinema ndetse ashaka no kwiga acting. Kavuga ati niba mbikunda basi reka mbikore, hari akanosiyo runaka mfiteho. So nta kintu bisaba pe, ni ukuba ufite umuhate no kuba ubikunze no kuba ufite umwanya wo kuba wabikora. Sirituko n'umwanya wawo ntago ugoye, ntago twitoza buri munsi, twitoza dimanche gusa kuva saa 8 kugeza saa 11, wenda usibye ubu ngubu mwadusuye tukaba twatinze gutaha, ariko ndatekereza ku muntu ubikunda ntago yabura umwanya wo kuba yaza gufata practice. Hanyuma mbwiye ko igitekerezo cyaturutse kuri Mama Nick, njyani wa mukecuru tujya tubona muri filime agira amahane, hanyuma nawe aba muri groupe. Yego nawe yibamo, usibye ko ubu ngubu ntaho hari wenda bitewe n'akazi gatandukanye, ariko ikindi gihe cyose yadafite shoot cyangwa ibindi bintu yagiyemo aba hari nawe akitoza mu bandi. Hanyuma nkawe nk'umukinnyi wa filime iyo barebye aba bana mutoza bona bazavamo abakinnyi beza? Of course bazavamo abakinnyi beza, kuko
actually tumaze hafi umwaka wose urenga w'amezi 2 dukora, hari abagiye bagira amahirwe yo gukina muri filime zitandukanye. Iyo urabona ko baza mu byiciro bitandukanye, urabona umaze amezi 6, umaze 7, umaze 3, ntago baba bafite level ingana yo kuri acting. So rero bitewe na level amaze kugeraho, hari opportunity zindi ziba ziri ku ruhande, abantu bakaduhamagara kuko abantu benshi barazi ko hano dufite ihuriro ry'abantu biga acting, bakaba bampamagara cyangwa se bagahamagara mama Nick abwira ati ese muri ya groupe yanyu twabonamo umukinnyi umeze gutya na gutya. Hagiye rero havamo abantu benshi bakinnye muri Natasha, bakinnye muri za long distance n'izindi n'andi maproje hari turi gukora y'abandi batandukanye ndetse harimo na yacu. Hanyuma ikibazo cya nyuma, nkawe uri umukinnyi w'amafilme, ese aba bana iyo bahuriye hano hari ikintu bibafasha mu buryo buri discipline? Hari ukuntu abantu b'urubyiruko iyo bagiye mu bintu bya showbiz nka filime cyangwa musique bangirika, hari icyo bibafasha kuba bahurira hano? Of course kirahari kinini, kuko nkuko natangiye mbivuga, ntago ari urubyiruko gusa, ntago ari abantu bari muri range imwe y'imyaka. Hari abana batoya, hari abahari hagati, hari n'abamama. Hano ntago wenda tuvuga ngo turabaribera kuba bakora icyo bashaka, ariko kuba yavuye iwabo akaza hano hari icyo aba yaje gushaka. Iyo discipline turayibaha, ariko nanone kuko tuba dutandukanye, turi ingeri zitandukanye, bibasha kunyorohera nabo bikaborohera, bitewe nuko hari n'ababandi babaruta ndetse banababyaye bareberaho bigiraho urugero, bakavuga ati niba hano bitagenze neza utitwaye uko nguku, bakamugira inama bakamukosora, ugomba kubikora uko. Niyo mpamvu nyine tutafasha urubyiruko, ahubwo twafasha abantu bose kugira ngo tuzunganirane muri ubwo buryo. Hanyuma ndagushimiye rero, urakoze cyane. Harya wambwiye ngo channel tubibonaho yitwa gutya? Yitwa Nguhanure TV. Nguhanure TV. Ubwo banashaka kujya bareba udufilime twiza tugezweho, bagiye bateraho akajisho. Of course, ahubwo n'undi wese wumva ushaka kwiga acting nawe azaba joining. Nasawa, urakoze cyane. Ubwo turabashimiye n'abari badukurikiye. Hano twari twasuye igroupe igira izina, ubwo ni Nguhanure TV. Nguhanure TV? Niko bitwa. Twitwa Senior Training Film. Okay, Senior Training Film. Ubwo turabashimiye nyine, kandi courage. Merci beaucoup.